ngewe ubwanjye twakoze irushanwa ryo kurwanya icyorezo cya sida mu ntara yose. Icyo gihe byitwaga Gitarama, mu ntara yose ya Gitarama mbo wa mbere. Ubwo Safi yari inyuma yawe? Abo bose bari inyuma. Reka nongere kubasuhuza mwe mwese birumvikana mukomeje gukurikira CMB TV 5 kwa 5. Ndahari neza cyane rero kugira ngo dukomeze tuganire, dukomeze tubagezeho ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye, ariko iyo bibaye byiza ukora subscribe kugira ngo buri kiganiro cyose kije rwose tukibona neza cyane. Nitwa Jado Kasirye, mbifurije amahoro ya Nyagasani, ariko kandi birumvikana n'abahikaze mwe mwese mudukurikiye. Uyu munsi ntabwo noneho rwose mutubona muri Kavemu, ngira ngo muratubona neza cyane hano, muratubona hano hejuru rwose, murabona ibirango byinshi bigiye bitandukanye. Turi mu nzu ngari, birumvikana tuza kuba birumvikana muza kumenya byinshi cyane bigiye bitandukanye. Hano hantu twicaye hano turi Musanze ubu ngubu, mutagira ngo turi muri Kavemu, turi Musanze, ariko muraza kumva impamvu turi aha ngaha. Ndi Jado Kasirye, ndi kumwe n'umutumirwa nk'uko bisanzwe, ntago mba nigiye nyine kugira ngo tuze kuganira. Ubwo birumvikana mbere y'ibindi byose reka ntangire namwakira, muze no kumenya birumvikana amazina ye siko bimeze se. Ariko mbere y'ibindi byose reka ntangire namusuhuza. Muraho neza? Muraho neza. Bimeze bite wana? Ni power kabisa. Nagiye gutangira mvuga izina ryawe. Ariko burya ngo umugabo arivuga. Niko bimeze. Nitwa Nzabahimana Emmanuel. Ndi umuyobozi wa Musanze Youth. Nkora mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. Ariko nkabamagarariye n'umuryango bita Ijabo rya Rwanda n'ubundi mu ntara y'Amajyaruguru. Birumvikana biraza kuba bikomeye cyane. Naje rwose mvuga nti mburani Musanze Youth, ariko none hakubisemo kandi gakeregeshwa Ijabo rya Rwanda. Nabyo turaza kuba tumenya byinshi cyane bigiye bitandukanye. Abantu bafite amatsiko yo kumenya ngo Musanze Youth ni iki? Murakoze. Musanze Youth ni ihuriro ry'amasantere yigisha imikino itandukanye, rikorera hano mu karere ka Musanze nk'uko nabivuze. Ni ihuriro nk'uko nari mbivuze ritoza imikino itandukanye abana kuva ku myaka 6 kugeza ku myaka 17, ariko tukagira n'icyiciro cyisumbuyeho hejuru y'iyo myaka. Ikipe twita Musanze Youth Football Club, nubwo turayironcinga officially, ariko irahari giye gutangira gukora imyitozo. Twifuza kuzayishyira mu cyiciro cya 2 mu gihe cy'imyaka nk'ibiri iri imbere. Musanze Youth rero itoza football nk'uko mwabibonye ku birango byacu. Itoza football, igatoza basket, igatoza volleyball. Mu cyerekezo dufite no kuzatoza handball, tukazatoza atletisme, tukagira n'undi mwihariko utagirwa n'andi masantere wo gukora gufata cyangwa se gufasha abatoza bakiri batoya n'abasifuzi kuzamura umwuga wabo, bagahera bakiri batoya bakazaba abasifuzi beza bazatanga icyizere. Donc ibiba mu mikino byose, haba gusifura, haba gukina, haba gutoza, byose muri Musanze Youth turabigira. Tugira n'undi mwihariko nanone, tugiramo igice cya entertainment, gifasha nanone abana bafite impano zitandukanye, haba mu kuririmba, haba mu kubyina, ndetse n'ibindi byose birebana na entertainment. Kocha Manuel, ngira ngo birumvikana Musanze Youth urumva ko ni ngari cyane, harimo imikino igiye itandukanye, hakaza basket, hakaza volley, hakaza handball, hakaza birumvikana n'iby'abasifuzi. Ngira ngo nabyo birumvikana baza kubitubwiraho ku buryo bufatika cyane. Kocha, abantu bafite amatsiko birumvikana y'ibyo bintu byose tubwiye, ariko bakavuga bati se Kocha Manuel we bimeze bite mbere y'ibindi byose? Urugendo rwawe birumvikana rw'ubutoza, abantu barifuza kurumenya urugendo rwatangiye gute. Birumvikana rimwe na rimwe nk'abanyamakuru hari igihe bakubwira bati se umunyamakuru watangiye gute. Natwe birumvikana n'abakunzi ba CMB TV dufite amatsiko yo kumenya ngo Kocha Manuel yatangiye ubutoza gute, yabitangiye ryari? Murakoze cyane. Urugendo rwanjye ni urugendo rurerure. Narutangiye nyiri mutoya. Waciye mu makona? Narutangiye nyiri muto, ndabyibuka niga primaire mu mwaka wa 5. Ngewe ubwanjye nicaye mu rugo, nabaga kwa mukecuru byara mama wanjye, niho nigaga primaire mu Majyepfo. Nawe uri mu Majyepfo? Bo mama wanjye avuka mu Majyepfo. Niho nize primaire na secondaire igice kimwe. Muri amashuri 3 urayafite?
ntago mbizi sinzi aho babikura ibyo ngibyo navugaga ku rugendo rwanjye rero niga primaire ndibuka nakinaga umupira burya ibintu bitangira hakiri kare nakinaga umupira rimwe abizi abantu ba kera no kubona inkweto byari ikibazo rimwe na rimwe twajyaga no kwiga tugendesha ibirenge tunana inkweto twambaye rimwe mu rugo bangurira kamambiri zo kujyana ku ishuri mu wa gatanu ndakina kubera kutamenyera no kuzambara ndibagirwa nzikuramo birangira kamambiri banazinyirye bakwibye kamambiri ngeze mu rugo njyayo n'ibirenge cyecuru nyine arandeba buri icyo akora aravuga ati inkweto bazibiye hehe naho mwana bazibye ndi gukina umupira bon yari umukecuru mwiza usenga arabyumva uwo munsi nibwo nahise mvugane ubwo banyibiye kamambiri mu mupira hari ikintu nzakoramo niha intego ndavuga mu mupira ni ibintu bitatu ni ugutoza ni ugukina ni ugusifura kimwe muri byo nzagikora narabigerageje byose primaire ndayiga ndayirangiza nyina kuva bakwibye inkweto watayari wahise w'intego ariko Manuel ngira ngo imyaka yari mike cyane kuvuga ngo ngiye guhita n'intego ngo nzaba runaka byari bimbayeho byarambabaje biranshoka bita binjya ahantu bita binjya mu mutwe numva nyine ibyo skandale mbayeho ngomba ko hari umusanzu nzayitangaho gukina narabigerageje kugeza mu wa mbere secondaire mbona ntabwo biri gukunda neza umwuga rero wo gutoza navuga ko nawutangiye niga mu wa mbere secondaire nigaga hano hepfo muri ITB dukina interclass nko mu bindi bigo byose abanyeshuri baravuga batuzakina kangahe ngenda babwira ntabwo nzakina nzabatoza twari dufite ikipe ikomeye y'ikigo irimo abakinnyi bazwi banahakinnye benshi nka Nindorera Lambert wapfuye wari umuzamu twari dufite abakinnyi benshi bo bita ba Digari ba Mambo ukina muri Etincelle bari benshi bakomeye wakinnye no muri Rayon Sport Mambo yakinnye mu ikipe y'igihugu icyo gihe yari atarabona ikipe ariko ari umukinnyi ukomeye kuko ndibuka ava aho ngaho yahise ajya muri Marine numva ko twari dufite ikipe ikomeye y'ikigo ndumva yarageraga no mu mikino ya nyuma interscolaire ngenda babwira ntabwo nzakina nzatoza Manuel ngira ngo wenda sinzi ako kantu utaragera ku buryo bintu by'ubutoza gute ushobora wabonaga ba Mambo ukabona ba Digari ukabona ba Nindorera Lambert ukabona ari n'abakinnyi bakomeye cyane ariko ugahitamo kujya gutoza ntukina umupira nyine ni bya bintu nakubwiraga icyo uzaba cyo nta hantu kijya biba bikurimo utazi ko bikurimo ndabyibuka twari abana batoya ndabibuka abana bitwa ba Olivier ba Patrick ariko nabo bazi umupira ubona bafite icyizere twari tutaranamenyerana ariko ndiyaminiye icyo gihe no mu rugo bari basa nkaho bari bafite ubushobozi gatoya nge bya bindi by'ubwana nyine umuntu akabashaka n'uduceri nkababwira nimutsindiye match ndabagurira ji icyo gihe twabitaga ji bivuze ngo uri muri secondaire wiyagenewe ukavuga uti ngewe nimutsinda ndabaterekeraho akantu cyane ndabyibuka twageze ku mukino wa nyuma duhura na 5e ndabyibuka electricité yigagamo abo bose turakina tuyitsinda igitego kimwe kuri finale turi abana batoya ubwo mu mateka yanjye mbanwaye igikombe cya mbere nk'umutoza byarakomeje muri ITB sinahakomeza mu wa kabiri nsubira kwiga mu majyepfo njya bita muri college y'Ikarambi ni mu karere ka Ruhango ahantu haba ikipe bita United Stars mu Kabagari ayize mu wa kabiri no mu wa gatatu ariko tugeze mu wa gatatu nasanze ikigo football nayihaba muri college Karambe yarahabaga bafite n'abakinnyi bakomeye ariko nta n'ibikoresho bagira nta kintu bagira ngo ndibuka abana twiganye primaire bari bakomeye bazi umupira harimo Gaspard utoza Rutsiro ni umutoza wungirije wa Rutsiro harimo abakinnyi bakomeye batakomeje ndababwira ariko kuki nzi ko tuzi umupira kubera iki tutakora equipe ngo dukine twajyaga gukina muri interscolaire gusa
tugahura uwo munsi kuri match ndababwira ni kuki tutakora equipe dukine mbazanamo igitekerezo ndibuka baro ya mbere ninjye wayiguze ku ishuri na baro twagiraga baro ya football haryo ubwo icyo gihe baro yaguraga ngahe sinibuka amafaranga nayiguze ko nayiguze ni na occasion icyo gihe umuntu ahita yibaza ati wari ukiri segonderi koca Manuel wacu twari dufite ubushobozi byibura nabaga mfite karija de poche bagukubita karija de poche nafite grand frère banjye bacuruza abandi batwara imodoka nkagenda buri wese nkamweshikoroka kama nka 2 5 gutyo equipe munsi y'ikigo hari ikibuga cyiza ni naho United Stars ikinira ubu ngubu ndavuga pourquoi pas tutakina ndagenda mbagura iyo baro dutangira gukina ngo ibiceri byawe bya Jean de Poche tayari biguze baro cyane ngenda ngura baro nigo mu bugari icyo gihe restaurant bwaga bufite ubugari bwa senka ni ubwijana ndabwiye ko mwana avugana reka dukine nyene ubwo nyuma y'ibyo ngibyo yo gushinga yo gufungura gusa nkaho dufunguye iyo equipe haje umupadiri bita Kayonde wabaga muri paroisse yaho ngaho bita paroisse y'Inzuki ariko kunda umupira cyane paroisse y'Inzuki abazi mu majyepfo barahazi umupadiri asanga abana bari gukina munsi y'ikibuga bari gukina mu kibuga tambutse mu muhanda ikibuga kiba munsi y'umuhanda agira susi aparika imodoka araza ku kibuga arareba uko dukina yumva arishimye ahita avuga ati iyi ni ikipe ngiye gufasha ahita ayishinga gutyo Kayonde abantu baba mu majyepfo baramuzi cyane ikipe arayitangira hari ubusengeri bwabaga butoboye bwa kera abantu barabuzi ubusengeri bwo kwambara kugira ngo tumotive ubu bwasimwe ni nka Shazibre z'ubu ngubu kugira ngo tumotive aragenda agura ubusengeri ndabwibuka bwa orange n'icyatsi aragenda arabutuza numva byari igitangaza kubona abantu bambaye bari gukina bambaye ibintu bisa twari dufite ama equipe menshi twari abana benshi icyo kipe tukifonda hayize abana bose bo mu kigo bahise baba bakinnyi nabi ruhande rw'ikigo niki tugira amakipe agera nko muri 6 Kayonde abona tumaze gutera imbere atangira kutugurira imyenda yo gukinisha atangira kutugurira godiyo ikigo gitangira kubyinjiramo kirabyumva equipe ya United Stars ibivutse gutyo navuga ko United Stars yavutse ku gitekerezo cyanjye kuri ya baro waguze kuri cya gitekerezo hari mu Kabagari haba abantu bazi umupira benshi cyane harimo abitwa ba Origene bakinnye muri Rayon Sport mwata kukomeye bita Origene ni benshi hari abo bita ba Idi bakinnye muri Mukura havuye abakinnyi benshi cyane bon Kayonda agura imyenda gura Shazibre tugurira inkweto byumvikanaho n'ikigo twari dufite umudirecteur bita Elisoni Oscar nawe yaraza umupira ariko ibintu byo kumubwira ngo nzagura imipira nzagire gute ariko nawe bitangira kumwinjiramo tugira equipe ikomeye y'ikigo bibana ngombwa ko noneho na United Stars tuyishakira izina noneho nkubwire ko ibintu biba biri mu muntu United Stars tujya kuyita izina padiri yaravuze ati ndashaka amazina 5 ya equipe twakwita izina ry'ikipe ngewe ndi uwa mbere navuze ngo tuyite Unity abantu bakorera hamwe undi muntu sinzi undi watanze igitekerezo zanamo Stars 11 Stars inyenyeri 11 gutyo amazina 5 abonetse dufata Unity duteranyeho Stars baravuga ati ntabwo yakwitwa Unity Stars ahubwo reka tuyite United Stars nuko United Stars yavutse iyo ugiye kureba usanga igitekerezo cyari cyawe cyambere ubu niyo n'ubu yitwa United Stars iracyari United Stars yo mu Kabagari bibaho ngaho gukina urumva twari tumaze kuba abakinnyi benshi icyo gihe banyitaga Bobobolo wowe Bobobolo ese wari ufungaga icyo gihe narageragezaga ntabwo nari umuhanga ariko narageragezaga wambwiye ko wowe wakundaga ikintu cy'ubutoza iby'umupira w'abaparitse nayiyumvagamo cyane mbona abakinnyi two tumaze kuba ntabwo nzasyaho ngo
bari abahanga benshi ubona gutazahandaho ndavuga ni reka mbe mbyiviriyemo nkafa mba umufana nk'abandi ndabyihorera igihe cyarageze ndangiza tronkome ngaruka hano i Musanze nisanga niga muri ETK Karuganda ubwo ba mambo ba wa muzamu wambwiye mwari mwaratandukanye kera baratandukanye ubwo nagezeho njya no kwiga gato hano bita muri college de Gitwe nari nzi no kuririmba nari nzi kuririmba muri korali mu badive nari nzi kuririmba waranaririmbye muri korali cyane mfite na korali nashinze n'ubikomeye ufite korali y'abadive urumva bari ba Safi muri Urban Boys twariganye ari abahanzi nanjye icyo gihe nari umuhanzi ndabyibuka twigeze gukora ibintu byose umuntu arabigerageza wabaye umuhanzi Kocha Manuel yabaye umuhanzi gatoya ose ntiwadutera uracyabyibuka se nasa nkaho arabyibagiwe aravugaga ko ibintu byose umuntu Imana yazishakisha ubu rumwe mu bantu bajyaga guperforminga uri kumwe na ba Safi Madiba twari underground icyo gihe bari bataritwa abastari ariko twari tuzwi mu kigo ngewe ubwanjye twakoze irushanwa ryo kurwanya icyorezo cya sida mu ntara yose icyo gihe byitwaga Gitarama mu ntara yose ya Gitarama mbo wa mbere ubwo Safi yari inyuma yawe abo bose bari inyuma ndabizi televiziyo azayibona wenda hashobora no kutanyibuka ariko barabizi ariko azibuka ko hari umuntu wamurushije rwose azi inyuma yawe tu 2005 nikamvuge n'umwaka 2005 azabyibuka ndangije tronkome nakubwiraga ko nisanze muri ETK Karuganda Kaburere ngerayo nayo yari ifite abakinnyi bakomeye ariko mu wa kane nkora imyitozo hari urumva twari tuhasanze abakongwe bakina ariko mu by'ukuri nubwo bari bakomeye nta hantu bageraga mu wa kane nkora imyitozo nkajya nza no kuri benshi y'ikigo ariko si nyine no mu wa gatanu na Ruhango wavuyeho udakinye utanatoje ariko igitekerezo burumvikana cyo gufunda ikipe kiza burumvikana cyari icyawe ngeze mu wa gatanu ndavugana reka gukina mbe mbiparitse ariko entreta ndangiza mu wa kane sori ndi mu wa kabiri segondere nari ngatarutse gatoya nibwo niswe umutozo ubundi neza mbere yuko njya kwiga mu wa gatatu Gitarama cyangwa se mu majyepfo mu Ruhango twari dutuye ku rusengero rw'abadive hano hepfo aho bita kuri Kigombe hari akantu k'akabuga gatoya hari akantu k'akabuga gatoya ka football kari akabuga k'urusengero ariko twebwe tukagira ka football icyo gihe Mico Justin Ndayisaba Olivier n'abandi bana bitwa abo ba Robinho bande bari bakira abana batoya ninjye mukuru wari urimo n'undi mutipe bita Bienveni nawe yakinnye umupira yakinnye muri Musanze na Etincelle ubu ngubu nawe yarabiretse ninjye mukuru wari urimo Bienveni dusa nkaho twanganaga twigaga mu wa kabiri na Bienveni yiga mu wa kabiri yigaga ku Musanze ndavuga abana bo ku rusengero kuki tudakina umupira kera habaga udupira bitwa twa Superitere ariko mbere yaho twakinaga Karere ndabyibuka Karere ya mbere bakinnye ninjye wayibanze ba Mico Justin ubabajije bakubwira ko umupira wa mbere yakinnye kuri Karere ari Manuel wawubanze ushobora kuba ufite ubushobozi bwo kubanga umupira cyane nari mbizi urumva nabaye mu cyaro Igitarama kubanga imipira na primaire narayibangaga urumva ba Mico ibintu byo kubanga Karere ntabyo bari bazi turakora abadive bakatwirukaho batubuza gukina papa nawe nuko yari umudive ukomeye ari ibibazo ndabyibuka hari abantu bita ba Claude bazaga kutwirukana ku kibuga bamba barihenda bavuze ntabwo bari bwibuke nzana igitekerezo ndavuga ari ku ikipe ubundi wayita ikipe numva tuyita Big Star igitekerezo no muri Kivi wawe zanjye urumva ni Karere zanjye bakinaga ni Superitere zanjye bakinaga ibintu byose ni byari ibyanjye bivuze nko kuri Karere urategekaga kuko nge nibuka no mu cyaro umuntu wabaga afite Karere wazanye Karere
bagiraga gutya batangira gushwana yataha bikaba birarangiye ubwo nawe gihe mwashwanaga urataha kuri twebwe ntabwo ko twari byari bimeze njyewe urumva nari mukuru n'ubundi nari lidere wabo byemve nari mukuru tukunganirana bigaga mu wa kane primaire icyo gihe ndabyibuka Mico yigaga mu wa kane primaire njye nari segondere mu wa mbere urumva narabarutaga barananyubahaga cyane ko n'ibyo bakinaga byabaga ari ibyanjye ariko kenshi sinakundaga no gukina nabashyiragamo nyine nkanabareba gusa nzana igitekerezo tukita Big Star match ya mbere twakinnye n'abanyonzi bantu bita ku kabaya ujyara Nyakinama nawe ari akabuga keza dukina n'abanyonzi bawo ari ibigabo twebwe turi abana ndabyibuka twabatsinze ibitego 11 kuri 2 11 kuri 2 icyo gihe ubwo wari ugutoza naranakinnye nanjye icyo gihe nakinnye bari bakikwita Bobobora se oya ibyo Bobobora byaje ndi Gitarama byari bitaraba bitamubwira tumaze gukina nabwo murabona ko dushoboye dushatse ikipe tuyigumishaho ariko nyine bijyaho njya kwigira Gitarama bisa nkaho bisenyutse kuko muri vacances natahaga nigumiraga kwa tate aho ngaho angarutse kwiga nibyo naringezeho mu wa gatanu ngeze mu wa gatanu nibwo navugaga ibintu byo gukina ariko ndabona atari ibyanjye parike n'imyitozo mu kigo ndayiparika noneho nje muri vacances hano type bita Samson mwamubonye ku bantu ba staff yacu ni honorable president akaba na founder nawe turaturanye honorable president akaba founder twari dufite nyine ubwo njye nayigumiraga mu bana bo mu badive tukikomera ku rusengero ariko bivaho tuva kuri Kigombe twimukira hano Kamuhoza hano hafi y'ibiro byanjye n'ubundi na Samson batuye inyuma yacu twari duturanye no Samson nawe ukunda umupira yararangije muri secondaire agiye kwiga muri kaminuza y'i Butare mwazana abana bavuye mu mujyi abo ba Big Star bandayisabana ba Mico nabo bita ba Benja tukaza gukina n'abana ba hano kuri Kamuhoza tugahurira muri Apikire style twari tumaze kwimuka ariko nigiraga mu mujyi n'ubundi na za Gikwege abo bana bose kera habaga amakipe y'ubukaritsiye noneho rimwe tuje turakina dusa nkaho dushwana abo mu mujyi n'aba hano ndangije mbwira Menere twamwitaga Menere icyo gihe n'ubu niko yitwa Samson ndabamenya ariko akazina abantu benshi bamuziho ni Menere ndamubwira ariko aho guhora dushwana ko n'ubundi njye nawe turi abaturanyi wari tugashinga ikipe tubyemeranyaho nk'abantu twari dutangiye gukoranya urumva we yari mukuru kuri njye yararangije secondaire njye niga mu wa gatanu secondaire tubiganiraho turavuga okay guhera uyu munsi reka dushinga ikipe tuyifatanye ubwo n'amafoto tukitangira nayakwereka ko turayafite nimuyabikenera turayabereka Menere tuba dutangiye ikipe gutyo nkasubira ku ishuri agasigara muri vacances agasigarana abana ngeze mu wa gatandatu secondaire urumva ko nageze kukubwira ngo naravuze ngo mu mupira nzakoramo ikintu kimwe haba gutoza haba gukina haba no gusifura urumva ngeze mu wa gatanu naravuze ni ngiye guhitamo gutoza ubwo abana turabafonda ikipe turayifonda ngeze mu wa gatandatu mu wa gatanu ikipe y'ikigo yakinnye n'ikipe bita Papebu y'ibyumba icyo gihe ubu ni muri Gicumbi dukinira ahantu bita muri TTC Kirambo iradutsinda idutsinda turwanya ari intambara mu byondo nari mari nk'umufana sinari mari nk'umukinnyi njye nkunda kugira ikintu cy'ishyaka muri njyewe ndavuga ni ikipe umwaka utaha tuzayitsinda Igicumbi yari ikomeye irimo ba Rukundo bakinaga muri APR ni ikipe ya Zebre donc bateruraga kitwa Zebre itaraba Gicumbi ariko mbere yuko ngera kuri Musanze ndavuga ni ikipe tuzayitsinda byanga byakunda ibyo directeur yari yadusabye umuhigo wanjye nari nkwesheje turaza dukina na Yezire Zire ya Musanze icyo gihe nayo yakinagamo ba Alex capitaine wa Musanze na ba Raju na ba Emmanuel Crespo bari bakomeye
icyo gihe tuje hano baradukasa ba Brice bo muri AS Kigali babakuramo usanga n'abanyamujyi kubara usanga n'abanyamujyi kuturusha iziri dutsinda 2-1 tuvamo ubwo kariyeri yanjye yo gutoza ibiratangiye gutyo ubwo ndangije 6e nakubwiye ko navuze ngo mu mupira nzabamo ikintu kimwe nagiye sinzi umuntu Ferwafa nibwo yari gishyiraho abantu bita ba CTP a conseil technique provincial ubu ni nkaho aribo dusa nkaho twasimbuye abantu bo mwijabo none conseil technique provincial wano yitwaga Theonas haza amahirwe y'abasifuzi yo gutraininga abasifuzi sinzi uko yamenye ni bimwe bigenda mu muntu arampamagaye ati wajya kwiga gusifura ndamubwira nta kibazo ndagenda nkora amahugurwa y'iminsi 5 yo gusifura icyo gihe n'umusaza bita Yusufu wa trainingaga abasifuzi na Kanamugire mvuyeyo hatangira championnat 3e division bama gusifura hagati mu match ndayasifura ariko nsifura match imwe yari derby ya Ines iri kaminuza na Muhoza umurenge imwe yatozwaga na Haruna Mawa baramuzi Muhoza indi yatozwaga na Rwanda Ines yari ikomeye yari utagari na champion muri première division Ines barambwira ati turaguha amafaranga niba barambwiye 10,000 Muhoza nabo bati nutuyitsinda turaguha amafaranga ndababwira mutima ndavuga ni match ikomeye ndayibalansinga gute amafaranga sinayafata nanzara y'amafaranga nari mfite navugaga mu muryango wifashije ndababwira ya amafaranga yanyu muyajyane Ines tsinda igitego cya mbere match gitangira tsinda cya kabiri Muhoza irayishyura match binambara bashaka kudushwana barashwana singe warose match irangiye mbwira abatipe twari turi kumwe guhera uyu munsi sinyira umusifuzi mbivuyemo gutyo ntangira kariyeri yo gutoza harya yatsinze ngo ni baranganyije 2-2 ni nayo mahirwe nagize none ubwo nakubwiye ko Meneri twahuje equipe Meneri wambwiye ko wazanye igitekerezo cyo kuva ngo umushinga ikipe izina se ryari ryakaje ryari ritaraza izina noneho hariho tugera bayitaga umushyikirano yitubamo na Musanze yufikoreramo ngira Meneri none mvuye ku ishuri none ubu nabonetse nabwo muri kaminuza mutaragenda reka ya equipe tuyikomeze dushaka amabaro dushaka buri kimwe none ndamubwanira ka equipe twihote equipe tuyite umushyikirano kubera ari yakaritsiye izina ribarifashe gutyo tuyita umushyikirano FC by'amasantere byari bitaraza turakomeza turakina tuba tubonye umusponsor w'umupadiri bita Padiri Janvier hano kuri paroisse ya Ruhengeri araza aradufasha tubiganiraho ikipe tuyindura umushyikirano tuyita Fatima tuza gushwana tumaze nk'imyaka 2 dukorana ibintu by'amasantere de formation nibo byari bisikiza Theonas arongera amahirwe anyohereza mu mahugurwa y'abatoza b'Abadage ubwo nyine ndahaza mbwira Meneri reka izina turihindure Fatima n'ubundi twashwanye turyita Musanze Youth numva football training center ariko turavuga tuti iyi kipe dushinze tuzashyiramo n'andi mashami y'indi mikino reka tube tuyise football training center ariko izitwa sport center turavuga tuti nko mu myaka 5 reka twikigero tuzashyiramo basket volley na football na atletisme biramwabonye hariya nyene ubwo twarakomeje urugendo Musanze Youth yitwa Musanze Youth abana turabazamura ba Mico Juste bajya gukina mu isonga aba Robinho bajya muri Sek Academy abo bita ba Diara bajya muri Sek Academy nyuma yaho ba Mico bavuyeho selection ya kabiri ya equipe nationale under 17 iraza bajya dutanga abakinnyi bagera mu 10 bavuye muri Musanze Youth
barazamuka gutyo until now twitwa Musanze Youth gutyo. uyu munsi wenda ngira ngo koca tunanihute cyane birumvikana ndabona n'amasaha ashaka guhuza imyambi. Uyu munsi Musanze Youth nagiye mbona birumvikana nsoma nkabona ahantu handitse aba legend. Uyu munsi nka Musanze Youth nabahe bakinyi muvuga mutabakinyi baciye mu maboko yacu baragiye bagira ahantu hafatika? Bon, ni benshi cyane nari mbavuzeho. Ikiza cya Musanze Youth abenshi banazamutse bakiniye ikipe z'igihugu zitandukanye. Mwababonye ari Mico Juste akina muri polisi ubu ngubu, muramuzi mu ikipe y'igihugu. Hari mukuru we Ndayisaba Olivier umugaridi ukomeye muri Musanze, yakiniye muri Musanze, ubu wenda yarabiretse yahinduye kariyeri. Hari Nshuti Innocent umukinnyi ukomeye muri APR, muramuzi no mu ikipe y'igihugu. Hari Ntwari Jacques ni vice capitaine wa Bugesera, muramuzi mu ikipe y'igihugu under 20 under 17. Hari Nze y'u Rwanda Jimmy Jihad, muramuzi mu ikipe y'igihugu y'abatarengeje 17 na 20. Ubu ni umugaridi wa Mukura, umwaka ushize yakinaga Kiyovu Sport. Hari Ntwari Fiacre umugaridi wa Marine ku nizanyo ya PRFC. Dutechimimana Clement n'umukinnyi wa Musanze FC. Habineza Isiaka n'umukinnyi wa Musanze FC. Shema Innocent n'umukinnyi wa Musanze FC. Serge Murangamirwa Serge n'umukinnyi wa Musanze FC nawe. Dukunda Pacifique n'umukinnyi wa Rutsiro FC. Kaneza Auguste n'umukinnyi wa Gasogi United. Gi nawe yaciye muri Musanze Youth, ntabwo twamaye formation de base ya mbere, ariko hari icyo twakoze ngo agere muri Gasogi United. Umunsi ni capitaine wa Gasogi. Dufite abakina muri deuxième division, abitaba Maikoni, abitaba Yeye, abitaba Moyize, ni benshi cyane twazamuye. No muri basket dufite capitaine wa PER ubu ngubu niba nibeshye bita Bienveni, ni umukinnyi wa Musanze Youth. Dufite umukobwa bita Sifa uba muri Amerika, muramuzi akina ikipe y'igihugu. Mu ba legend narivuze ubu ngubu dufite n'umukinnyi ukina muri Mozambique wasinye ejo bundi ku cyumweru, kipe sinzi izina neza ariko yarasinye mu cyiciro cya mbere, bita Maniro Patrick. Dufite umukinnyi bita Nkurunziza Trezor. Uwo Maniriho wenda nko mu iki nk'ikipe urayiza arimo? Ntabwo nzi izina neza ariko ugiye kuri YouTube mu kanya nahita nikwereka ko yasinye amasezerano ku cyumweru musibejo. Dufite uwitwa Nkurunziza Trezor akina mu yo bita Mississippi FC muri Amerika. Na Byemfe Munyaneza, ni benshi. Birumvikana wenda koca ngira ngo twumvisha amazina akomeye cyane. Uyu munsi wenda abantu bagiye kubishyira mu nyungu bavuga bati ni abasore baciye hano byanze bikunze hari ikintu Musanze Youth yasigaranye. Uyu munsi koko ayo mazina akomeye numvishe, hari ikintu mwigeze musigarana cyangwa ni ibintu byaje birumvikana ariko akunda umukinyaza akagenda gutyo nta kontara bihagaze bite? Abakinyi bacu benshi amakontara bayafite, gusa rimwe na rimwe amakipe yo mu Rwanda nubwo byubahiriza. Nk'urugero nka Nshuti Innocent APR nta kintu twamubonyeho, kandi twayandikiye inshuro zirenga 2 tuyibutsa. Uwo Jihad nuko muri Kiyovu Sport, ariko hari abo twagiye tubona amafaranga y'indezo nk'abo bo muri Musanze. Tunashimira President Trump wa Musanze, abenshi yagiye aduha amafaranga. Hari n'abana twatanze ejo bundi muri Musanze FC mu kipe bagiye gushinga under 17. Ntari ikintu centre yinjije gikeya, ariko bitewe n'uburyo amasezerano yacu ateye. Usibye n'inyungu z'amafaranga, hari inyungu zo kuba centre yacu yaratumye izina rigaruka, tugira izina rikomeye mu gihugu. Ubu ugiye mu masantere akomeye mu gihugu Musanze Youth yazamo, kandi iyo niyo nyungu ikomeye cyane ya mbere. Inyungu ya kabiri ni uko tubona ababyeyi bazana abana babo gukina hano kubera ko bazi ko centre ikomeye. Iyo ni inyungu ya kabiri. Inyungu ya gatatu byatumye tuba social n'abantu batandukanye, yaba mwebwe abanyamakuru, yaba abantu muri rusange bikora ku giti cyabo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hari inyungu nyinshi tutarebeye ku mafaranga Musanze Youth twabonye kubera ko ari centre ihari kandi ikora.
koca ngira ngo birumvikana njye nagiye mbona wenda birumvikana waranumuna atubwira ibihembo nagiye mbona ibikombe bigiye bitandukanye hano ibikombe ngira ngo bitari bike cyane harimo ndibyo mbona rwose hano imbere yanjye hari ibikombe binini ndi kubona hano hari n'ibikombe bito ibikombe ni bya Musanze Yufu ibikombe ni bya Musanze Yufu n'amarushanwa byavuye mu marushanwa atandukanye twagiye dukina hari ijabo rya Rwanda mu biruhuko hari amarushanwa tujya dukina bita Gorilla Games ziza hari ibikombe twatwayemo hari ibyo bita Spurs Cup ibyo byose ni ibihembo twagiye dutwara hano ndabona ibikombe bigera muri 5 ubundi twagakwiye kuba dufite ibikombe byinshi twagakwiye kuba dufite ibikombe bigera mu 10 hari amarushanwa twagiye dukina ni ibintu batanga ibihembo tukaba bambera ariko nta gihembo gihari ni byinshi twatwaye ubundi byagagombye kuba bigera nko mu 10 cyangwa 12 ariko ibintu byo gutanga ibikombe bije vuba ibi ni ibya vuba ibya kera ubwo amarushanwa twagiye dutwara ntago nyabaza koca birumvikana Musanze Yufu numvishe birumvikana ari umuryango wubakitse urimo mu kintu ngende bone natekereza ko ari football gusa wambwiye indi mikino igiye itandukanye ariko koca umuntu yakwibaza ngo kugira ibyo byose mu bigereho ibikombe mu bigereho Musanze Yufu yubakitse gutya hari abaterankunga mufite abaterankunga turi kubashaka ubu ngubu hari bake tumaze kugira angira ngo mwabibonye kuri pankarite yacu harimo MK1 TV ni tushishikariza abantu kujya basubscribinga bakanarebaho ni umuterankunga wacu tugira Power TV nayo ni televiziyo kuri YouTube channel nayo ni umuterankunga wacu mukuru tugira Lycée de Ruhengeri Abikir ni ikigo kiduha ibibuga byose dukoresha muri Musanze Yufu ni ibyayo tugira iyo bita Imbaraga Trading Company Limited ni company icuruza ibintu by'imbaho ikorera mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo icuruza imbaho n'ibituruka ku mbaho byose hari Volta International Sports Academy ni na academy iba muri Ghana twagiranye ubufatanye tuzadukorana by'umwihariko mu ikipe mu cyiciro cya kabiri dushaka gushinga hari ibyo twumvikanyeho tuzadukoranaho abandi ni ijabo rya Rwanda ni umuryango tubarizwamo nk'abantu batoza abana abandi ni amashyirahamwe atandukanye nyine federation ya volley ya basket ya football ngira ngo hari Master Kigali Master Sports Center nitwambika imyenda y'imyitozo iduha imyenda y'imyitozo amashazible amabaro yo gukina ari uburyo twumvikanye ku biciro tukagira na Salvation Church ngira ngo Salvation Church no rusengero narwo rudufasha muri byinshi mukanasenga kandi nk'umuntu wabaye muri korali by'umwihariko Salvation ni y'umuyobozi wacu mukuru cyangwa se perezida wacu w'icyubahiro Samson umwe nakubwiye twafatanyije gushinga equipe no rusengero rwe umupira yabaye agiye ku ruhande ariko nyine turakorana mu buryo buri direct nk'abantu twafatanyije gushinga isantere koca birumvikana turimo turagenda tunagana ku musozo birumvikana ikindi wenda ntaza gusoza ntakubajije uyu munsi mufite irerero nka Musanze Yufu birumvikana koca kugira irerero uyu munsi ni ibintu buri muntu wese yashobora cyangwa birumvikana biracyarimo imbogamizi se birumvikana uko mwatangiye no kugeza kuri uyu munsi twavuga ko gahunda imeze ite murimo murabona ibintu biri kugenda neza cyangwa hari igihe namwe mutekereza mukavuga muti dukurikije imbogamizi zirimo natwe dushobora kuzagira nyuma tukavamo kuvamo byo ntabwo tubiteganya ahubwo tuzongera imbaraga ku buryo iby'Imana izadushoboza ariko imbogamizi zo zirahari nyinshi imbogamizi nk'uko nabivuze urera umukinnyi ikipe ikamutwara nta masezerano mugiranye wajya kubaza ugasanga bibaye ibibazo ababyeyi bamwe ntabwo barabyumva neza inzego z'igihugu zitandukanye ntabwo zirabyumva ibibuga biba ari ikibazo koca birumvikana uyu munsi nka Musanze bifatubwe byinshi cyane uburyo urugendo rwawe ngira ngo rwari rumeze muri uyu mwuga w'ubutoza watweretse birumvikana Musanze uko yaje watweretse abantu mwagiye muyitangira birumvikana
uyu munsi wenda sinzi ni muraza no gukubita agakirigeshwa nabonye hariho staff ikomeye cyane, staff y'Urukwi, ibikombe byo nagiye mbibona bigiye bitandukanye, bimwe wenda mwagiye mukina amarushanwa nta bikombe bihari, byose ngira ngo wagiye ubitubwira. Uyu munsi rero twavuga ngo intumbero ya Musanze Youth ni iyihe? Musanze Youth ifite intumbero nyinshi cyane. Nk'uko nabikubwiye dufite imikino 3, basket, football na volleyball, ariko turateganya kwagura tukagera kuri atletisme, tukagera kuri handball, tukagera mu gutraininga abasifuzi ndetse n'abatoza bakiri batoya. Intumbero ya kabiri no gutoza abakinnyi mu buryo buri professional, mu buryo bwa kinyamwuga. Ibyo byose nubwo twabigezeho ariko navuga ko tutakoraga mu buryo bwa kinyamwuga. Ibyo byose twabigezeho na staff technique tugira, yari njyewe Manuel, yari Samson, wenda tukari ariko n'ubundi bantu bavuga kuri byose no kugeza kuri uyu. Oya ngo ntabwo ndi byose, gusa nka nyiri ikintu ntabwo kijya kure. Uyu munsi dufite staff technique y'abantu 7 muri football, dufite staff technique y'abantu 6 muri basket, dufite staff technique y'abantu 4 muri volleyball, dufite team ikurikirana ibikorwa byacu bya buri munsi mwababonye, dufite ushinzwe ubujyanama muri technique, umujyanama wa CEO, dufite ushinzwe ubujyanama mu maproje, dufite director of finance, dufite buri kimwe cyose, dufite abaganga, dufite abakontable, buri kimwe cyose turagifite. Ariko ibyo ntabwo bihagije, turacyafite projet ndende, turacyafite gahunda zo kongera iyo staff technique na administration, turacyafite gukorana umubano n'ama-equipe atandukanye. Uyu munsi dufite ama-equipe 5 dushaka gukorana nayo mu cyiciro cya 2 mu buryo buri direct bwanditse bitari amagambo, kugira ngo ama-equipe amwe twaratangiye negotiation. Dufite abakinnyi magera muri 44 dushaka kuzamura mu myaka 5. Iyo ni projet dufite mu myaka 5. Ayo makipe ngira ngo abantu banayamenye. Kugeza uyu munsi yo twarangije gukora negotiation, sigaye kuzuza amasezerano ni Alpha FC mu cyiciro cya 2. Ngira ngo mu cyumweru gitaha tuzatangira negotiation niyo bita Vision y'i Kigali, abantu barayizi. Muri projet zacu dufite amakipe 5. Twaganiriye n'ubuyobozi bwa Gicumbi, gusa hari ibiganiro aho byageze naho bikomereza. Ngo na 3 n'andi tugitekereza 2. Urumva nka United Stars nk'ikipe nabayemo nayo ntabwo yabura muri projet zanjye. Twigeze no kubigerageza, abakinnyi benshi twarabatanze, hari abakinnyemo muri United Stars. Muri deuxième division ndumva nta ma-equipe 5 dufite y'icyerekezo. DCM no muri première division hari ama-equipe twumva twazaganira, ayo dufite mu bitekerezo byacu twumva twazaganiriza cyane, tubona afite uburyo akora bwa kinyamwuga kandi bujyanye n'ibyo dutekereza. Urumva twebwe dutoza abana tukabushyira mu cyiciro cya 2, hari nabo tugira amahirwe bagakina mu cyiciro cya 1 batanyuze mu cya 2, ariko turashaka gukora ubwo buryo abana bakazajya banyura mu cyiciro cya 2 bakazamuka mu cyiciro cya 1. Ama-equipe rero dushobora gukorana, numva nka Musanze twayitaho, ikipe yo mu karere kacu Gicumbi twayitaho, wenda nigira amahirwe kongera igasubira mu cyiciro cya 1. Marine na Etincelle ni ikipe tutatambuka, zikorera muri zone yacu. Nka Gasogi United ntabwo twayinyura ku ruhande. Nayo y'ibikomerezo twaganira, ariko ayo twifuza bwa mbere nayo ngayo tubona ari muri projet zacu. Nka Rutsiro n'ubu dufitemo umukinnyi, urumva gukomeza umubano ntabwo ari ikintu kinaniranye. Iyo ni projet, ariko turashaka kuva no ku rwego rw'igihugu tukagera mu buryo bwa international. Mwabibonye dufite Volta International Academy dukorana mu buryo buri direct, dufitanye amasezerano y'imyaka 5 twarangije kuzuza, azatangira mu kwezi kwa 7. Ibikorwa byabo bikimukira mu Rwanda muri East Africa. Ubuyobozi bwa Musanze Youth nibwo buzaba bushinzwe management yayo. Dufite gukorana n'andi ma-equipe atandukanye, tuzashaka 2 muri projet. Dufite gukorana n'itangazamakuru iri local, ryaba iryandika, irivuga, n'irisohora amashusho, amateleviziyo n'uburyo turimo. Ibyo byose ni ibintu dufite muri projet. Mu myaka 10 ubundi dufite icyerekezo cy'imyaka 10 tutabinyuze ku ruhande nka Musanze Youth.
dufite uburyo staff technique administration izaba yubatse, dufite igishushanyo mbonera cy'ibikorwa remezo byacu dushaka kuzagira, uriyo gora dutira ibikorwa remezo. Ni ibintu byinshi duteganya twifuza, bimwe biri mu byifuzo, ibindi biranditse mu mpapuro. Dufite action plan, n'uwashaka wese yaza tukayimwereka, kugeza kuva muri 2021 kugeza muri 2032. Iyo ni project dufite nka Musanze Youth. Ikindi ni ugukorana na buri wese ubyifuza, by'umwihariko ku bantu bafite amafaranga, baba hanze y'igihugu cyangwa baba mu gihugu imbere. Buri wese wifuza gukorana natwe cyangwa natwe twakwifuza gukorana nawe, kugira ngo mwarabibonye twaratangiye. Iyi pankarite ikeneye kuzura, namwe bose bakuzura. Ntabwo ari aba dukeneye gusa, aba ni ab'ingenzi baradufashije, batuma hari ibyo dukora turaraninga, ariko turacyakeneye abandi benshi. Ubushobozi buracyari buke, ni nk'agatonyanga. Navuga ko ibyo tumaze kugeraho ni nk'10% y'ibyo twifuza kugeraho. Urumva iyo ukiri ku 10 usigaje 90, urugendo ruracyari rurerure cyane. Ushaka gukora abakinnyi bari professional, ku buryo urugero nk'abana dufite b'imyaka 12, 10-12, nta n'umwe twifuza ko yazarangiza kariyeri yadakinnye i Burayi. Nicyo cyifuzo cyacu. Dufite abana bagera muri 30 bafite iyo myaka. Twifuza ko byibura bidukunda, Imana idufashije, bose bazaba abaprofessionnel, kugira ngo bifashe igihugu cyacu kugira n'abaprofessionnel benshi. Urumva niba dufite umwana ufite imyaka 10, mu myaka 10 azaba afite imyaka 22. Turashaka rero ko umwana azajya azamuka mbere y'igihe. Twagize n'amahirwe ubwo Academy ya Paris Saint-Germain yaje mu Rwanda, wenda nawe dushobora kuzatangamo produit, ubwo tukaba dutangiye. Izo ni projet ndende dufite, ariko nk'uko nari mbivuze, izi gikeneye gusapotingwa no gukurikiranwa. Ntabwo Manuel ari byose, nta bushobozi mfite sindi Imana, ahubwo dukeneye abantu batwegere, badufashe, dufashanye, turebe ko imikino twayizamura ikagera ku rwego twifuza kugeraho. Kocha, nakubaje byinshi, nakubaza byinshi birumvikana nk'umuntu, birumvikana ukuze cyane mu mupira, ariko akantu rwose umbabarire uze kunsubiza cyane. Ndashaka kubaza imyaka umaze muri Musanze Youth munakina, birumvikana by'umwihariko mu mupira w'amaguru, niye derby uvuga uti iyi derby byanze bikunze niyo derby, cyangwa se ni ikipe njya guhura nayo nikandagira? Muri football cyane ko basket zo ntabwo turakomera. Byo navuze nibagiye kuvuga ko muri basket twabaye abambere muri irushanwa ritegurwa na Federation ya Basket mu ntara y'Amajyaruguru, mu equipe 38 twabaye abambere. Sokera intara mu gihugu nyeka twaraje turi aba gatanu, niba nibeshye. Umva ni ibindi bigwi twagezeho. Muri volleyball dufite umwana uri gukora test, nyeka ko azanayitsinda muri IPRC ya Musanze. Umva ko ni ibindi bigwi nanone dutangiye kugenda dukora mu mikino itandukanye. Dufite abasifuzi bahuguwe rwego rw'igihugu, nabivuze nubwo tutarabitangira neza. Hari abatoza turi kuzamura, barumuna bacu muri staff yacu mwababonye bakiri batoya. Ibyo byose rero nkuko warubimbajije bigerwaho uko twakinnye. Iyo twakinnye rero cyane nko muri football, hano mu ntara y'Amajyaruguru by'umwihariko aba derby nyinshi. Hari derby iyo bita Hope, kubera ko dukorera ku kibuga kimwe, tozwa na Karango Haruna komeye. Hari derby ni nyinshi, ariko iyo dukina ikomeye iri kuri tension cyane ni ya Rezabey Busogo. Ani na centre nanjye nkunda, nubaha nk'umuyobozi cyane ko ndi n'umuyobozi w'ijabo rya Rwanda, no muzonyobora. Ni centre ifite ibigwi nayo umuntu atakwirengagiza, nayo yageze kuri byinshi. Zamuye bashushu bakina muri Musanze murabazi, zamuye ba Fabio, Baruni, n'abana benshi bamaze kuzamuka, ubu nabo baturuka muri Rezabey. So ni centre wagiye muri Eritrea, David niyo. Hari na Christian yari umuzamu wungirije. Hari undi ukina muri Vision Jeunesse Nouvelle y'i Rubavu. Ifite abakinnyi benshi. Rero iyo twakinnye uko bazi derby ya APR na Rayon Sport, biba ari intambara. Ni derby
y'amajyaruguru abari intambara muri football y'abana yaba n'iya mbere mu gihugu. Abazabishaka kubiprovinga bazabibona kandi mu byiciro byose. Hari abantu bavuga ko wowe na Coach Marite byanze bikunze ngo iyo mwahuye rubura gica, hari n'abavuga ko byanze bikunze na ka beef kaba karimo. Oya beef ntago ziba zirimo n'ishyaka. Ngo hagati yawe na Marite nta beef ibamo. Oya nayo nani yavamo cyane ko buri wese afite ibye akora ibye. Mfite Musanze Yufu, Marite afite Elizabeth, ni ama-ekipe ahora ashyamiranye nyine buri gihe, ni amasantere ahora ashyamiranye, buri imwe ishaka gutsinda indi kandi bibaho. Elizabeth iradutsinda uyu munsi, ejo natwe Musanze Yufu ikabatsinda. Ni derby ikomeye, abantu babyumve gutyo. Wenda uzabishaka nitugira amahirwe iki cyorezo kikavamo, korona ikarangira, imikino y'abana ikongera igatangira, iyo derby niza, uzabishaka tuzabimenyesha abantu kugira ngo bumve uburyo iyo derby bikomeye. Ari abana bakina, ari abakinnyi, ari twebwe abatoza, ari staff yacu. Nakubwiza ukuri, haba harimo ikintu gikomeye nk'uko bazi derby ya Rayon Sport na APR mu Rwanda cyangwa Clasico yo muri Espagne. Natwe biteguye ku rwego rukomeye, ngira ngo wowe ureba mu match yacu urabizi nko dusoza nk'ijabo rya Rwanda mu biruhuko n'ingumi ziza muri under 17 warabibonye, muri under 15 mu Kinigi warabibonye, muri under 13 warabibonye. Gusa navuga ko nyine na yandi mahana barimo n'ishyaka kandi mu sportif bibamo nacyo kiranga sport. Coach Manuel birumvikana rukabange rero buriya kiraho koca ariko hakazaho n'umuyobozi. Byose oya nawe byose ni Imana. Coach birumvikana reka tugane ku musozo, dushimire cyane birumvikana abantu bari baduteze amatwi kuri cyangwa se banadukurikiraga neza cyane kuri CMB TV. Ngira ngo tuzongera tunaganire, mbamuna cyane uri umuntu uri na flexible cyane. Ariko tunasoza ntabwo twabura gushimira ibi byose twagizeho kubera abantu. By'umwihariko ndashimira ababyeyi bacu, by'umwihariko ababyeyi bambyara, abyatangiye batumva siporo, n'intambara ikomeye narwanye kugira ngo ngeraho ngaho ngeze muri siporo. Ariko ndabashimira byose barambyaye, iyo batambyara ubu sinimba nitwe Manuel umuyobozi wa Musanze Yufu. Ndabashimira rero banantera n'inkunga mu bindi bintu bitandukanye cyane ko ni kampani bita Imbaraga, ni kampani y'umuryango. Urumva ko bakora byinshi. Ndashimira abayobozi batandukanye b'ama-ekipe tuganira bakatwumva. Ndashimira ababyeyi bo muri santere, ababyeyi b'abana batuzanira abana bakaduha icyizere bakumva ko twabarerera. Ndashimira ubuyobozi bwite bwa leta, buratuzi uzi ko dukora. Tujya tubwiyambaza inshuro nyinshi mu marushanwa n'ibiki, bakadutiza ibibuga, bakaduha ubujyanama butandukanye. Abo ni abantu rero umuntu atakwibagirwa gushimira. Ndashimira staff yanjye dukorana, yaba iyo mu ijabo yaba n'iyo muri Musanze Yufu, ko ubundi kenshi iyo mvuze Musanze Yufu n'ijabo rizamo. Ubundi ndi umuyobozi wabo byose, n'ubuyobozi bw'ijabo rya Rwanda by'umwihariko, n'ubwa Ferwafa n'ubwandi mafederasiyo bakora akazi gakomeye kugira ngo impano z'abana zizamuke. Ndashimira rero n'itangazamakuru, nta mwebwe turi kumwe, yaba nawe dusanzwe dukorana, Energy Radio byumve nubwo mbamamaje mwihangane. Energy Radio, FM Musanze, Keti Radio, ayo ni amaradiyo by'umwihariko dukorana biri close. Ishingiro Radio mu karere ka Gicumbi, ni amaradiyo dukorana, amateleviziyo atandukanye yaba yo kuri YouTube channel n'andi yose, itangazamakuru byandika. Abo bose ni abantu bagira uruhare mu kugira ngo impano z'abana b'Abanyarwanda zizamuke. So umuntu rero ntabwo yabura kubashimira. By'umwihariko n'umuyobozi w'igihugu cyacu ntabwo umuntu yamwibagirwa. Intore zirusha intambwe zose. Ni umuntu ukomeye wita kuri siporo. Turamusaba kugira ngo umutima afite awukomeze, ndetse n'abandi bayobozi bagende mu kirenge nk'iki.
Koca Manuel reka tugushimire cyane twizere ko n'undi munsi ngira ngo undi munsi hari igihe tuzagaruka tuje no kuganira ku ijabo uri perezida w'ijabo rya Rwanda mu ntara y'Amajyaruguru birumvikana umwanya wa ruyu reka tubashimire cyane mwese mwakomeje no kudukurikira neza cyane kuri CMB TV ubwo birumvikana ducumbikiye ahangaha ndagushimiye cyane Koca nanjye ndabashimiye CMB TV mu biganiro byiza mutanga ndetse n'uruhare mugira mu kuzamura siporo by'umwihariko umupira w'abana bakiri batoya ndetse n'indi mikino muri televiziyo nshyashya abantu batamenyereye ariko muje neza tuzanye amavamo muje neza mukomereza aho ngaho byiza biri imbere nk'uko turi kwiyubaka namwe muri kwiyubaka ndakeka tuzakomeza gufashanya kugira ngo twese tugere ku iterambere twifuza ngira ngo birumvikana n'umwe mu bagabo birumvikana bafite ibigwi bikomeye cyane uyu mugabo rwose twirirwanye n'umunsi umwe washyira hagataho undi munsi wa kabiri ahubwo birumvikana amasaha twari twamugene cyase twari twihaye ahuje imyambi reka ngire gutya mvuge nti reka dutegura ikindi gice cya kabiri siko bimeze bakunzi bacu nuko bimeze reka tugiye gutegura ikindi gice cya kabiri birumvikana tubwiye ibigwi bye uko yatangiye umupira uburyo yatangiye akazi k'ubutoza yagize gutya mu muhanzi yagize gutya mu muhanzi anahimba indirimbo yababwiye neza ko we na Safi Madiba biganye ahantu hamwe ariko Safi Madiba ntiyafunduraga n'udushumi tw'inkweto ze ubwo ni umugabo w'ibigwi bikomeye cyane reka dutegure ibindi bigwi bye birumvikana byibanda ku ijabo ryawe Rwanda ariko kandi tuzaba turi kumwe na bamwe mu bakinnyi yatoje Mico Justin yamabwiye abasore bagiye batandukanye ba Pasi n'abasore benshi cyane baciye mu maboko ye abo bose tuzagenda tubumva kuri CMB TV ahubwo navuga cyangwa se tuzakurikira igice cya kabiri nabararikiye ku buryo bukomeye cyane ijabo rya Rwanda harimo Afande Suzuki muramuzi harimo Katibito n'umwe mu bagabo b'ibigwi nawe harimo Shamdan n'umugabo bana umunsi ku munsi yababwiye ko ayobora ijabo rya Rwanda mu ntara y'Amajyaruguru reka ducumbikira ahangaha ni CMB TV nitwa Jado Kasirye mbarari iki gice cya kabiri kizaba kinakomeye cyane mwakoze cyane kubana natwe